ikaze abakurikiye Ligo TV ni umwanya mwiza cyane tugiye kwakira ijambo ry'Imana. Tubifurije kumererwa neza aho muherereye hose, abari mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda, abari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Twongeye kubahereza ikaze kuri Ligo TV. Uyu munsi turi kumwe n'umushumba w'itorero rya Eglise Vivante, Pastor Sam. Niwe tugiye kuganira nawe cyangwa se niwe ugiye kutuganiriza ku magambo y'Imana. Abakurikiye Ligo TV rero tubahe ikaze, umwanya mwiza tugiye kwakira ijambo ry'Imana. Ndakwifuriza kugira ngo wongere kugarura ibyiringiro byawe n'umutima wawe, wongere kugarura ibitekerezo byawe kugira ngo ubashe kwakira amagambo y'Imana muri aka kanya. Ikaze rero turabashimiye, Imana ibahereze umugisha. Pastor, turakwakira, Imana ibahereze umugisha. Turashima Imana ko iduhaye ubuntu bwo kugira ngo muri uyu munsi dufatanye gusangirira muri Imana, twuzuzamo ibyiringiro ko burya mu buzima iyo umuntu atakaje ibyiringiro uba ubonye ikintu kinini cyane. Kandi nanditseho nk'uko tubizi mu Cyongereza bajya bagira amagambo bakoresha atari meza, iyo umuntu avuga ngo uri hopeless, ubundi aba ari igitutsi. Kutagira ibyiringiro rero ni igitutsi. Rero iyo dusomye ijambo ry'Imana ridufasha kongera kugira ibyiringiro cyane iyo tureba ejo hazaza hacu. Muri uyu munsi rero reka tubanze dusenge Imana tuyobore mu byo tugiye kuganira. Data wera nyir'imbabazi nyir'impuhwe, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuze aha ngaha tuganire ijambo ry'Imana kuri iki kiganiro, kuri uyu muyoboro w'itumanaho. Mwiza na shukuri duhaye ikaze mu karuna kugira ngo atuyobore, adusobanure, twumurwanye ibitekerezo abanyamuryango tugiye gusangira, dufashe tuje kugira ibyiringiro bizima muri Kristo Yesu. Uyu munsi Data wera tuguhaye ikuzo n'icyubahiro kuko niba utangiye utangira kandi ukanasoza, niba uvuga bikavuga tereka bigakureka, wasezerana kandi ukabisoza. Data dusengera abumvira ijambo n'abazaryumva kugira ngo rizahindure imitekerereze yabo, rihindure imitima yabo, ribarememo ibyiringiro kugira ngo atari yose muri ubuzima bazaba bariho, bari bafite ibyiringiro bishingiye ku kwizera Yesu Kristo, bizabahesha ubugingo budashira. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo Mukiza wacu, amen. Inshuti bavandimwe bakunze rero b'iyi gahunda bakurikirana imiyoboro w'itumanaho, turashima Imana ko uyu munsi nanone tuje kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ubushize twaganiye ku ijambo ryo kumenya ibimenyetso by'igihe, aho twabonye ko ibyo tubona muri iyi minsi bijyanye na COVID-19 ari ibimenyetso simusiga bikomeye cyane, bitweraho ko umwami n'umukiza wacu Yesu Kristo twizeye ari hafi kuza gutwara itorero. Iyo tuvuga itorero ntabwo ari ya mazina y'amadini tumenyereye, ahubwo itorero ni wowe nanjye, twizeye tukemera Yesu Kristo nk'umwami mukiza wacu. Iyo mu ijuru iyo bakureba bakubona nk'itorero, iyo bareba Sam bakubona nk'itorero, iyo bareba Fred bakubona nk'itorero, iyo bamubona Peter cyangwa se John bakubona nk'itorero. Rero iyo Imana ireba itorero ihera kuri njye nawe, noneho nyuma ikaza kureba ya miryango imwe tubarizwamo. Ariko uwo Kristo areba ni wowe nanjye, niwe azaza gutwara, ntabwo azaza gutwara rero idini runaka. Oya, siko kuri ibyo uzasanga umuntu avuga ngo idini yacu ni ijya mu ijuru gusa, ujye umuhungira kureba uko si uko Yesu akora. Yesu yaziye ab'isi bose kuko yapfiriye ab'isi bose. Rero natwe mugoroba uyu munsi tugendana kuri iri jambo ryo kugera ku musaraba no kuguma ku musaraba, ariko intego ari ukugira ngo uwo Kristo azaza azasanga rwose mwiteguye. Tuzi ko abizera Yesu Kristo mu isi turi benshi mu buryo butandukanye, mu myemerere itandukanye, ariko icyo twemeranyeho ni uko umunsi umwe, ku isaha imwe, ku munota umwe, ku isegonda imwe, uwo mwami n'umukiza wacu Yesu Kristo azaza gutwara itorero. Rero intego yo kugira ngo tuganire ijambo yo kugera ku musaraba no kuguma ku musaraba, ibyo biragufasha wowe nanjye kugira ngo ubwo Kristo azagaragara, ubwo ya mpanda yavuze ya Imana izavuga izasanga uri ku musaraba. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turabanza dusome mu bandiko Pawulo yandikiye Abakorinto, turahera mu gice cya mbere umurongo wa 18. Abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 18. Aho ijambo ry'Imana rivuga ngo ijambo ry'umusaraba ku barimbuka ni ugupfu, ariko kuri twebwe abakizwa ni imbaraga z'Imana. Turasubiramo,
ijambo ry'umusaraba kubarimbuka mu gupfu ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana tujya tunyarukire mu nanone mu gice cya kabiri cyabakore no ba mbere igice cya kabiri umurongo turahera ku wa mbere dusome n'uwa kabiri aho ijambo ry'Imana rivuga ngo nicyo gituma bene data ubwo nazaga iwanyu naje ndi umuhanga n'intyoza yo kuvuga cyangwa mfite ubwenge buhebuje mbabwira ibihamya by'Imana kuko nagambiriye kutagira ikindi bamenyesha keretse Yesu Kristo ariwe Yesu Kristo wabambwe ndasubiramo kuko nagambiriye kutagira ikindi bamenyesha keretse Yesu Kristo ariwe Yesu Kristo wabambwe turaya dusome na none mu Bakolosayi ibice bitatu umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu Abakolosayi ibice bitatu umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu hari ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko noneho mwice ingeso zanyu z'iby'isi gusambana no gukora ibiteye isoni no kurigira no kurarikira n'imyifurize yose ari ugusenga ibigirwamana ibyo ni byo bizanira umujinya w'Imana abatumvira ndasubiramo nuko noneho mwice ingeso zanyu z'iby'isi gusambana no gukora ibiteye isoni no kurigira no kurarikira n'imyifurize yose ari yo gusenga ibigirwamana ibyo ni byo bizanira umujinya w'Imana abatumvira turasoreza mu Bagalatiya ibice bitanu Bagalatiya ibice bitanu umurongo turasoma wa cumi na gatandatu n'uwa cumi na karindwi Bagalatiya ibice bitanu umurongo wa cumi na gatandatu n'uwa cumi na karindwi aravuga ati ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko ari bwo batazakora ibyo kamere irarikira kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora ndasubiramo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko ari bwo batazakora ibyo kamere irarikira kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo ukora inshuti bavandimwe mwumvise ijambo ry'Imana turimo kuganira ku ijambo kugera ku musaraba no kuguma ku musaraba iyo twizeye Yesu Kristo tuzi ko mu isi abizera Yesu Kristo ni benshi cyane ibyo butandukanye burya iyo wizeye Yesu Kristo ukavuga uti natuye ko Yesu Kristo abera umwami umukiza uri buteye intambwe ya mbere ariko izakurikirwa n'izindi ntambwe nyinshi cyane kuko ijambo ry'Imana dushishikariza mubona ibyo Yohana ibice bitatu mirongo itatu turabona ijambo ry'Imana bavuga ngo umuntu ntabasha kubona ubwami bw'Imana keretse avutse ubwa kabiri kuvuka ubwa kabiri rero ko twita gukizwa kuvuka ubwa kabiri bivuze ko kuvuka mu muryango w'Imana kuko tuvuga imiryango yacu isanzwe dukomokamo ariko bisaba no kugira ngo tubone twinjire mu bwami bw'Imana bisaba ko twinjira n'umuryango w'Imana tunyuze mu kuvuka ubwa kabiri noneho twakwizera Yesu Kristo ko atubera umwami w'umukiza tuhita tuba abana b'Imana kugira ngo Imana itubwira muri Yohana ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya mirongo cumi na kabiri ngo abamwemeye bakizera izina rye bose yabaye baje kuba abana b'Imana iyo tubaye abana b'Imana kuko kwizera Yesu Kristo rero tuba twinjiye mu muryango w'Imana ubu tuba duteye intambwe ya mbere ikomeye cyane ya simusigaha ituma tuba abana b'Imana ituma twinjira mu bwami bw'Imana ariko izakurikirwa n'izindi ntambwe nyinshi cyane nk'uko tubivuze rero iyo tuvuze kugera ku musaraba turashaka kuvuga iki ni uko ijambo ry'Imana ritubwira reba hano ibice bitatu umurongo wa cumi na gatandatu nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo budashira ijambo ritubwira ko kuva kera Imana yakunze abantu ikabifuriza ibyiza ikabategurira ibyiza ikabashyira muri Edeni kugira ngo bayumve bayikorere ariko nk'uko byagaragaye umuntu yaje kunanirwa ntiyakora ubushake bw'Imana ntiyagenda ku murongo Imana yamuhaye wo kumvira ahubwo abikora uko abyumva Satani amuyobya aramushuka ashoza akora ibyangwa n'Uwiteka ava mu bwiza bw'Imana atakaza ubwiza bw'Imana yari yambaye umwambaro w'ubwiza uwo mugoroba bamaze gucumura wa mwambaro w'ubwiza umuvaho noneho isanga yambaye ubusa niyo mpamvu Imana yaje kumugendera isanga yambaye ubusa yumvise Imana igenda mu murima umuntu yihisha Imana kubera ko yambaye ubusa
rero kuva icyo gihe umuntu agwa asubiye inyuma noneho Imana igambirira kugira ngo uyu muntu yareme mu ishuri yayo kunya wazayikorere igambira uburyo bwose bwashoboka kugira ngo yongere imugarure mu murongo umurongo muzima umurongo muri gahunda nzima Imana yamuteguriye yo kugira ngo yambara ubwiza bwayo yongera abane nayo yongera asabane nayo yongera ikorere ariko Imana yakoreye ibyo butandukanye mu bihe bitandukanye mu gihe cya Nowa abantu bakoreshaga mbese Imana yagerageje kugarura abantu biciye mu kumvira ijambo ryayo ntibyakunda irongereza n'umuriza na Aburahamu ishaka kunyama Imana abantu bongere bayisusubiremo mu biciye mu muryango wa Aburahamu nabo ntibyakunda ikibazo cyagifitwe n'Imana ikibazo cyagifitwe n'abantu ko byose abantu bagiye bagaragara ko batabyumva neza batabigemo neza igihe kiragera Imana ikoresha amategeko izana Mose azana amategeko nabwo Imana igambiriye kugira ngo yongere igarurire umuntu noneho ajye mu murongo muzima ajye muri gahunda y'Imana mu mugambi w'Imana nabwo ntibyakunda igihe kiragera Imana izana abahanuzi nabwo Imana ishaka igarurire umuntu mu nzira nzima muri gahunda nzima ntibyakunda kugeza igihe Imana yafatiye umugambi wo gutanga umwana wayo ukina Yesu Kristo kuko iryo jambo yari yavuze kera nyuma umuntu amaze kugwa Imana yabwiye umugore ati wa mugore we urubyaro rwawe ruzamena buri mutwe w'inzoka yakoze ibi ngibi aho iryo jambo tubibona muri itangiriro ibice bitatu mirongo cumi na gatandatu na cumi na karindwi aho Imana ibwira umugore ati ibyo wakoze ibi ngibi urubyaro rwawe ruzamena buri mutwe w'inzoka nawe wa nzoka we uzajya uruma igitsinsino cy'urubyaro rw'uyu mugore rero iryo jambo urubyaro ubundi mu zindi ntabwo ari urubyaro gusa urubyaro ni ijambo ry'ikinyarwanda ariko mu zindi ni imbuto iyo mbuto nta wundi bavuga yari Yesu Kristo aho ngaho niho Imana yasezeranye gutanga Yesu Kristo kugira ngo azaze asubize ibintu Imana n'urukundo burya urukundo rubabarira byose buriya umuntu yari inshuti yawe imukunda nta niya ukoshereje kubera rwa rukundo rutuma umubabarana ndetse biri kavuga ngo urukundo rutwikira ibyaha byinshi rero kuko Imana ari urukundo yahisemo gutanga umwana wayo kugira ngo akore ibyo abandi batabasha gukora adushyireho inzira nk'uko ubwo yavuga ngo muri Yohana ibice bitandatu cumi na bine umurongo wa gatandatu avuga ngo njyewe inzira n'ukuri n'ubugingo ntawe ujya kwa Data ntamujyanye ubu ni Yesu wayivuze ni ukuvuga ngo Imana yaduhaye Yesu kugira ngo yire muri we nitumwizera nk'ubugingo bwacu nyatuyobore yongere adusubize mu murongo muzima umurongo wo kubana n'Imana umurongo wo kugendera imbere y'Imana umurongo wo kumvira Imana umurongo wo gukora ubushake bw'Imana bisaba gusa kumwizera kakabyizeza umutima wawe byatuzanye n'akanwa kawe gukabura kirwe ntabwo bisaba sayansi na filozofi nyinshi cyane rero Imana yagambiriye ko muri Kristo Yesu ariko yakongeye kigarura umuntu niyo mpamvu Yesu Kristo yemeye kuza mu isi kubera urwo rukundo nanone kubera urwo rukundo ajya ku musaraba kubera iki yagiye ku musaraba yagiye ku musaraba kugira ngo icyaha cyawe n'icyanjye cyatandukane n'Imana agitsinde burundu agicire urubanza burundu agice intege burundu noneho nanjye tumwizera kubera izo mbaraga z'umusaraba yabambiwe kubera urwo rukundo rwatumye ajya ku musaraba natwe tubashe gutsinda kamere y'icyaha iyo tuvuga rero kugenda ukagera ku musaraba si ikindi ni uko ku musaraba aho Yesu yabambiwe yishyuye ibyaha byawe yishyuye umwenda wawe n'uwanjye aho ngaho ho gucunga kwacu kwaturutse iyo tuvuga rero kugera ku musaraba si ikindi ni ukuvuga ngo wowe wizeye Yesu uri umukiza wawe uba utangiye urugendo rwo kujya ku musaraba kugera ku musaraba rero si ikindi ni uko buri umwe wese aho aba akagera ukomoka kuri Adamu ufitiye kamere yacu agera muri we kamere y'icyaha ihora imurushya buri munsi utsinda kamere muri uyu munsi ejo hakaba haje indi bigusaba rero kugira ngo buri munsi ugere ku musaraba ugiye ku musaraba kandi we kugera gusa ahubwo ugumeyo kuko kugera uyu munsi umwe ejo ukongera ukavayo ubundi ujya kuba ukumva uba umukozi w'Imana ufite amavuta menshi cyane ufite itorero rikomeye cyane ukora imirimo y'Imana ikomeye cyane tujya tubyumva kenshi byamugendekeye nabi yaguye asambanye yayikoze ibi n'ibi n'ibi ugasanga wari umukozi w'Imana ukomeye cyane ashoje nabi ariko byapfiriye si uko atakiriwe yarakiriwe Yesu ariko ntabwo yagumye ku musaraba rero tubabwira nje tubavana umunyango tugiye gukomeza mu rugendo tugere ku musaraba kandi tugumeyo tuba tushobora kubabwira ko nta handi imbaraga ziri zitsinda kamere nta handi ziri ku musaraba wa Kristo yabambeho ubundi umusaraba ni igiti ubwacyo gusa niyo nawe wakora igiti ukagishyira mu nzu iwawe wakimanika hejuru y'inzu yawe washyira ku muryango wawe ni igiti
ariko igitsi kifite imbaraga imbaraga zirimo rwa rukundo wadupfiye ku musaraba wa Yesu Kristo. Niyo mpamvu mu Bakorinto ba mbere ibice cya 28 ngo ijambo ry'umusaraba kuba rimbuka n'ubupfu. Iyo jambo rishaka kuvuga iki? Ku bantu bashaka gushyiramo ibintu byo muri iyi si tugira abantu bakunda gushyiramo logike, bashaka gushyiramo filozofi, bashaka gushyiramo bya byo twize byose mu mashuri yisumbuye, ya mibare na za siyansi, ku musaraba ntabwo ibyo bikora. Yesu cyuma cyane. Amen. Igikora ni kimwe gusa, ni ukwizera ko umusaraba wa Kristo yabambiweho ufite imbaraga. Kuri uwo musaraba nta handi watsindira, niyo mpamvu mu Kinyarwanda bavuga ngo kamere ni kurwana reka, niko mu Kinyarwanda tujya tuvuga. Ariko iryo jambo ryo kuvuga ngo kamere ni kurwana reka tuvuga ngo kamere nta kindi kiyikuraho keretse umusaraba wa Kristo wonyine gusa, kuko utari uzi icyaha, utari umunyabyaha, utarigeze akurikira n'umunsi n'umwe, yemeye kujya ku musaraba kunyamisha umwenda wanjye w'icyaha n'umwenda wawe wari ukomeye. Kandi uwo mwenda wari wakomeye cyane, igihano cyawo kwari urupfu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo impano y'ibyaha ni urupfu, naho impano y'Imana ni agakiza kaboneka muri Kristo Yesu, n'ubugingo budashira buboneka muri Kristo Yesu. Rero iyo tubabwira kujya ku musaraba, ni uko ku musaraba niho hari imbaraga zitsinda ya kamere. Umunyarwanda ameze ngo kamere ni kurwana reka, ni ukuvuga ngo muri jyewe harimo kamere yo kubeshya. Ntabwo rwose kuba umubyeyi wanjye yabimbwira ati reka Sam warekeye kubeshya, Fred warekeye kubeshya, John kumwe ati John akambwira ati John akambwira ati waretse Sam wajye ureke kubeshya abantu, ibyo Fred na John bambwira ntacyo byahindura, n'ibyo umubyeyi wanjye yambwira ntacyo byahindura, n'ibyo umuturanyi yambwira ntacyo byahindura. Ariko ku musaraba wa Kristo yabambweho niho hari imbaraga zonyine gusa zituma Sam, zituma John, zituma Fred batsindira kamere yo kubeshya n'indi kamere yayo yose uko yakwitwa iyo ari izina iyo ari yose. Rero iyo tubabwira kugenda kujya ku musaraba, tuba tugira ngo tubamenyeshe ko umuntu wese ugeze ku musaraba akagumayo atsinda kamere yose ariko ikagera uko wahita yose uko yakwitwa yose, ibyo tunyuma gatere ibice 519 hepfo ngaho turatuzuma. Inyuma ya kamere myinshi cyane ntabwo ariyo twaje kuganira uyu munsi, ntabwo urayizi kuko buri muntu wese afite kamere yenda akagira, iyo ntabwo nabitindaho. Rero njye gutinda ku kibazo ntabwo ntacyo byadufasha, ahubwo turashyira ngo dutinde ku gisubizo cyadufasha. Twese dufite muri twe dufitemo kamere. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo nzi ko muri njye nta cyiza kibamo. Iyo usomye mu Baroma ibice 7 umugabo wehera ku murongo wa 20 kumanuka hepfo, Pawulo aravuga ati nzi ko nta cyiza kiba muri njyewe. Kandi ubu ntabwo ari Pawulo gusa, ari Pawulo, ari Petero, ari Yohana, ari Yakobo, bose nta cyiza cyari kibarimo, nawe nanjye nta cyiza kiturimo. Ariko Pawulo yagiye hepfo akavuga ngo Imana ishimwe ku bwa Yesu Kristo. Uno ni umurongo wa 25. Aravuga ngo nubwo nzi ko nta cyiza kibamo, ariko Imana ishimwe ku bwa Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo wowe nanjye nubwo hari kamere iba muri wowe, nubwo hari kamere iba muri njyewe, hari igisubizo ntabwo kiri ahandi. Ntabwo igisubizo kiri muri filozofi wize, ntabwo igisubizo kiri mu bwenge bwawe, ntabwo igisubizo ntabwo kiri ahandi, ahubwo igisubizo kiri ku musaraba. Kuko batwiye ngo ijambo ry'umusaraba kuri mbona n'ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa ni imbaraga y'Imana. Iyo mbaraga y'Imana yo ku musaraba niyo ituma kamere itsindwa pe. Noneho uwari umunyabyaha akitwa umukiranutsi, uwari umukiranutsi akitwa uwera w'Imana, uwitwa uwera w'Imana akitwa umukozi w'Imana, akitwa intumwa y'Imana. Kuko umugambi w'Imana ufite kunyura ni mugari cyane, uzasenga Imana ikwereka umugambi wayo kuri wowe. Ariko ni uko umuntu wese uri muzima uri ku isi hari umugambi Imana ifite ku bunyobwa bwe wo kubana nawe no kumukoresha. Ariko icyo bidusaba ni uko umuntu wese agira umwete akagera ku musaraba kandi akagumayo. Ijambo ry'Imana yatubwiye Bakorinto none ibice 2 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku ya kabiri. Pawulo yagiye mu Bakorinto, Bakorinto ni abantu bari bafite ibibazo bitandukanye, yari itorero ariko rifite za kamere zabo, bagira kamere zo kwitandukanya, kwirema ibice nk'uko burya bica ibyo wagiye kubona mu Nyarwanda kera hambere. N'ubusana bashingiye ku moko y'Abatutsi, Abahutu, Abatwa, byabaga mu Rwanda rwa kera rwo hambere kubera ingengabitekerezo yari ihari. Abo nabo Bakorinto nabo bari bafite ingengabitekerezo yabo, bafite kwirema ibice kwabo. Kuko Korinto ni umujyi uri ku nkombe y'inyanja nini, nuko bavuga Dar es Salaam, uko bavuga Mombasa, ni ukuvuga ngo hari abantu b'amoko menshi. Rero Korinto yari port city cyangwa se commercial city, uko ubona za Dar es Salaam n'izindi, hari amoko menshi. Noneho natekereje iryo torero ryarimo abantu benshi, ryarimo amoko atandukanye n'imico itandukanye n'imitekerereze itandukanye. Noneho kubera ahantu bari batuye n'ahantu n'imiterere yaho,
noneho abantu bakagira ibyo kwiyemera ibice hakabaho abari ku ruhande rwa Sam kubera ko we ari atuye Nyagatare ari umutara hakaba noneho aba Fred kubera ko yaturutse wenda yaturutse I Kigali turabona Kigali bakabaho abagiyoni kubera ko igiyoni yaturutse I Butare bati twebwe turi abagiyoni abandi turi aba Fred abandi turi aba Sam bakagira kamere zitandukanye ariko arababwira ati undi wanyu naje nicije bugufi ntabwo nagambiye kugira ikintu mbabwira sinari mfite ndi intyoza y'amagambo sinari mbabwira amagambo y'ubwenge amagambo ya filozofi kuko Abagiriki muzi ko filozofazi benshi ari Abagiriki aho abantu bakoraga amagambo y'ubwenge ya filozofi amagambo yo gusesengura ibyo ari byo bikundira bati ntabwo nari mfite nkoresha amagambo y'intyoza amagambo y'ubwenge n'ubuhanga buhanitse ahubwo nari mbabwira sinagambiye kugira ikindi mbabwira nawe nje kubabwira Kristo wabambwe Kristo wabambwe niwe wababwiye kubera iki nuko azi ko Kristo wabambwe niwe wari ufite imbaraga zatuma atsinda izo ngengabitekerezo zari zibarimo zo kuvuga ngo njyewe ndi uwa Pawulo undi ngo ndi uwa Petero undi ngo ndi uwa Apolo undi ngo ndi uwa Kefa ariko ati nta kindi naje kubwira Kristo wabambwe ko Kristo wabambwe niwe ufite imbaraga zatsinda kamere aho iyo ari yo yose aho iva ikagera kuko ahubwo twabwiye mu Bagalatiya 5:19 Paul yababwiye ngo abafite iyo mirimo yakamere ntabwo bashobora kuragwa ubwami bw'Imana rero aravuga ati nta gambo bitajya kubwira ikintu mbabwira keretse Kristo wabambwe natwe rero tuje kubabwira umugore uyu munsi kugira ngo Kristo wabambwe ku musaraba imbaraga ze nizo zibasha gutuma tunesha kamere yari yose icyahera cyose kikorera muri bone kikorera muri njyewe hari indirimbo yabaga ngo ubuntu bw'Imana butangaje yabaga ngo icyo musabye mwami nuko ingeso wa mube yanyanduje ngo zihora zishaka kubyuka ariko ngo zirimbure uzice pe maze mpore nihariwe n'ibya Yesu ni indirimbo yo gushimisha Imana 5 rero kamere yaho yaba ikagera hose ikorera muri wowe muri jyewe umuti wayo n'izuba zawo kiri ahandi kiri muri Kristo wabambwe kandi yabambwe ku musaraba kubera ko rero yabambwe ku musaraba niho Yesu yatsinze Satani mu buryo budasubirwaho atsinda icyaha mu buryo budasubirwaho atsinda isi mu buryo budasubirwaho atsinda n'umubiri mu buryo budasubirwaho atsinda ibintu bine mu buryo budasubirwaho rwose ndabisubiramo yatsinze Satani ku mugaragaro ku manywa y'ihangu atsinda umubiri atsinda icyaha atsinda kamere buri kintu cyose cyakurwanya yagitsindiye ku musaraba niyo mpamvu rero umusaraba ufite imbaraga zo kugira ngo zigufashe wowe nanjye tubashe gutsinda ibintu byabo ntibitubuza ko twababwiye ubushe twabaye ku Yesu Kristo azaza gutwara itorero kandi azaza gutwara itorero ngo ryererwe ritunganye ridafite ikizinga umwanya ari ikintu cyane cyose cyanduye niko twasubije ubushitsi rero ubwo turi mu bihe twiteguye kuza kunywa Yesu Kristo birakwiriye ko wowe nanjye tugera tukagera ku musaraba maze wamara kugera ku musaraba ntugere gusa aho ugumeyo rero icya mbere cyagufasha we nanjye ni ukumenya intege zawe nsaba no kubabwira ijambo ry'Imana akwiye kumenya intege ze na kamere iba muri we buri iyo ugiye kwa muganga ikintu cya mbere bakora bafata ibizamini kugira ngo bamenye ni malariya arwaye ni tifoide se ni mibe se ni iki bagafata ibizamini byose bishobora kugira ngo barebe indwara ikuje amahoro iyi ndwara itaraboneka rero muganga ntacyo yabikoresha ariko iyi ndwara yamenyekanye yamaze gucisha mu byuma bagusuzuma bakamenya indwara ugahita abona n'umuti wavura iyo virusi cyangwa se iyo ndwara cyangwa se iyo bakiteriya iri mu mubiri wawe irimo amaraso yawe ikubuza amahoro rero intambwe ya mbere wowe nanjye twakora ni ukumenya ikikurusha n'ikindusha ikindusha ndakizi nawe ukwiye kumenya ikikurusha noneho wanamara kumenya ikikurusha namara kumenya ikindusha nawe wamenya ikikurusha buri munsi buri gitondo kubaho muri ubuzima uri ku isi ukajya imbere y'Imana ukavuga ati Mana ngewe ikibazo cyanjye ni ukuri rwose mvuga ijambo rero nkaba ndabeshye bamubwira kuri telefone bati behe Sam nawe ariko ndi Karangazi ndi ngendi Nyagatare ariko ndavuga ndaje mu yihanganire kuri telefone utabeshya kuri telefone agira Imana izamumuhisha ariko murabizi namwe rero niba Sam amenya ko ikibazo cyawe kubeshya mu gitondo ajya imbere y'Imana akavuga ati Mana ingeso yanjye ngiyi kamere Satani yanyanduje ngiyi yo kubeshya ndaje uyinkize ndaje amaraso yamanitse ku musaraba wa Karuvari Yesu yamanitse ku bwanjye anyeze antunganya mbonezi kandi nizeye ko imbaraga za Yesu Kristo nizo zibasha kunkiza nizeye ijambo ryawe ribasha kuntunganya kandi mbonezi iyi ntambwe ya mbere rero kugira ngo tugere ku musaraba nuko buri umwe wese amenya ikimushye Imana ishimwe cyane iyo umaze kumenya kamere ikurushye buri uyu muti wabonetse Dawidi bamaze kumubwira ikibazo cye
yari umwami afite ibintu byinshi afite n'abantu benshi ariko igihe kimwe kamera yarabuteye nawe yari afite kamera ye umugoroba umwe arimo kwigendagenda hejuru y'amazu ye abona umugore wambaye ubusa arimo gukaraba aramwifuza bukeye mu gitondo baramutumije baramusambanyije bukeye buteye kabiri umugabo we umugabo w'uwo mugore baramwishe noneho Imana imuhereza umuhanuzi aravuga ati hari umuntu wari ufite agatama kamwe hanyuma umuturanyi w'umukire abonye umushyitsi aragenda abwira abagore ati mujye mufate ka gatama ka wa muturanyi muze mukamubagire noneho Dawudi yitera hejuru ati uwo muntu ushobora kwibwira ari mu gihugu cyanjye umuhanuzi aravuga ati rwose yaraganya kubaho wa nyagasani nta wundi uwo muntu ni wowe Imana yagukuye mu ishyamba uragira inka intama za so kugira umwami guha ibintu byose abagore ufite ni benshi ni iki cyatumye wica umugore wa Uriya ni iki wishe Uriya watwaye umugore wa Uriya kwica n'umugabo we wabitewe n'iki Dawudi amaze kumenya icyaha yakoze ko yasambanye akica ako ni byamuntu biteye kandi yari umwana afite ibintu byose Imana yamuhaye byose yagiye imbere y'Imana arapfukama arasenga iryo sengesho turibona muri Zaburi 51 n'uzasoma uzabona Dawudi yihana icyaha cye yemeye icyaha cye niyo mpamvu Imana yavuze ngo mbonye Dawudi mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko ushaka suko yari umusambanyi wayasi Imana yamushimye ahubwo yamushimye ko Dawudi yamenye intege ze yamenye icyaha cye yamenye kamere ye ajya imbere y'Imana atakamba iyo sengesho uzasoma kuva muri Zaburi 51 uzabona Dawudi yihana amaze kukwihana Imana yabonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko ushaka rero ufite abavandimwe muri uyu munsi ikintu cya mbere cyagufasha kugira ngo ugere ku musaraba ni ukumenya ikikurushya twese ko turi aha mu isi buri umwe afite ikimurushya afite kamere imurushya iyo umaze kubimenya ukayitwara Yesu ukayishyira Yesu tukavuga uti Yesu ni ukuri kose buri munsi ndabeshya buri munsi ndasambana buri munsi ndifuza buri munsi ngira ishyari kamere ni nyinshi ziri mu isi ukabibwira Yesu ni ukuri kose imbaraga ze ziri mu maraso ye kuko amaraso ye niyo abasha kutwozaho ibyaha byose amaraso yamenetse ku musaraba niyo atuma atwozaho ibyaha byose rero amaraso yamenetse ku musaraba niyo utuma wa musaraba ugira imbaraga nawe ubona wabwiye ko umusaraba ni igiti nk'ibindi ariko kubera ko hari amaraso ya Yesu kuri icyo yamenetse ku musaraba kubera urukundo rw'Imana rwatumye ari ku musaraba niyo mpamvu umusaraba ufite imbaraga rero iyo ukagera ku musaraba Yesu amubwira byose ni ukuri kose nta kamere adatsinda na Sawuli wari umwicanyi watotezaga itorero akarirenganya umunsi umwe yahuye na Yesu wari umwicanyi watotezaga itorero akarirenganya yarahindutse aba intumwa ya Yesu yitwa Pawulo rero ibyo tubabwira tubashishikariza ni uko buri umwe wese akwiye kwisuzuma akamenya intege ze akamenya ikimurushya akamenya ikintu cyiza kitambika imbere buri kanya gishobora kumutuma atari ubwami bw'Imana atazumva ya mpana ngo azamuke kuko icyo twabwira ni uko umunsi Yesu yari gutwaye itorero hari abakristo bazasigara abakristo batagera ku musaraba abakristo batagera ngo bagere ku musaraba abakristo batiha n'ibyabo byabo ngo batandukane nabyo umunsi nk'urugero Yesu Imana ivuze igasanga uri mu irongi ahantu n'umukobwa w'abantu cyangwa se umugore w'abantu n'umubyanyi Yesu n'ubwo uri pastori n'ubwo uri umukozi w'Imana n'ubwo ufite amavuta menshi n'ubwo ufite umukuru ukomeye cyane ariko Imana ikavuga se uri ahantu mu irongi n'umukobwa w'abantu cyangwa se n'umugore w'abandi urumva Yesu yabyo ngo nta kundi uzasiganye rero niyo mpamvu Pawulo abaza ngo abakora ibisa bityo ntabwo zari urwanda Imana rero icyo tubashishikariza tubabwira nshuti bavandimwe kuri iki kiganiro ni uko umuntu wese akora ibishoboka byose akagera ku musaraba akabwira Yesu byose ku murongo we bimugora nk'uko yandi mpamvu bibwira Yesu ku murongo byose bikugoye Imana iragukunda ntizaguhana izagufasha rero Yesu wabambwe ku musaraba kera i Karuvari Yesu wadukunze urukundo rwinshi akishyura imyenda yacu ubu ni ubasha kudukiza za kamere zose zitushya zishaka dutangwe n'Imana tuzabona ubwami bw'Imana kandi ubwami bw'Imana kuko twabivuze ubushize ni ukubana natwe iteka ryose ubwami bw'ijuru yateguriye ariko kamere yiba muri wowe iri muri ye Satani ayikoreye kugira ngo ayo mahirwe n'uwo mugisha n'ubwo bugira Imana yaguhaye ibikuvutse ariko twe kubyemera kuko umuti urahari igisubizo kirahari ni kuri muri Kristo Yesu ni mu mbaraga z'umusaraba twizere Yesu Kristo ikindi twumvise mu Bakolosayi Abakolosayi batubabwiye ngo umwicenye Yesu zanyu ziri muri mwe ngo gusambana kurigira ibiki byose bavuze ku murongo ngo ibi byose ngo nibyo bizana abantu umujinya w'Imana iyo uri umujinya w'Imana ni uko umunsi Kristo yatwaye itorero rikamara kuvangarika zamuka ahangaha ku isi abazaba hari
bazabona ko akomeye cyane hazaba umujinya w'Imana uzasuka uzaba ukomeye cyane ntabwo turi butigane cyane kuko ni ikindi kiganiro kirekire ntabwo turi butindeho ariko kuri ni uko icyaha yakizana umujinya w'Imana umujinya w'Imana rero buriya umuntu yakurakarira ukamwitwaraho agakubabarira ariko umujinya w'Imana Imana wuzutse biba bikomeye cyane kandi ibyo si umugambi w'Imana kuri umugambi w'Imana ni ukukizwa yaravuze ngo buri umwe wese mu mwica ingendo zanyu za kamere zimwe imwe za zindi zibyiganira muri twebwe ngo irari gusambana gusenga ibigirwamana byose izo ngendo zose za kamere bibiri tubwira kuzica ntabwo zisenge ntabwo zishyira pasitori pasita ngo nsengera nabika ibiganza nkize irari ry'ubusambanyi oya wowe wakirijwe wize Yesu kuri umukiza wawe uzi ngo icyo cyaha kirakurushya ujya imbere ya Yesu ku musaraba uti ndakizanye umwami Yesu warapfuye ku musaraba kugira ngo nkizwe wanehije icyaha ndakikuzaniye rero nacyo ndakizanye ngo gipfe ni ukuri kose iyo Yesu Kristo umubwirije ukuri ukamwita mfite inteye inteye uhava ku musaraba ya ntege ya kamere cyaha imbaraga z'umusaraba zakishe burundu ugataha gushima Imana igihe kimwe umukozi w'Imana yize kudushimisha yatubwiye ati yagiye abakozi b'Imana bagenzi bati bati murabizi musengere musengere nsigaye mfite ikibazo cy'uko irari rimba rimwe kuzamuka muri gihe baramusengera abantu bari barangwa batari kuno twana gusengera nawe ubi imbere y'Imana ugende ubwire ikibazo cya aragenda barafatanya gusenga nawe ajya imbere y'Imana ayibwira byose ku murongo nk'uko twabivuze yemeye abwiza Imana ukuri ubutaha ndi guhora abantu bakoze imbara bwese ati ryarari ryashize kandi yari umuntu umukozi w'Imana amen arababwira ati pe mwarafate kumusengera nanjye najya imbere y'Imana ryarari ryapfuye rero abakorosayi baratubwira ngo mwice ingeso mbi kamere ziri muri mwe z'icyaha ubusambanyi irari n'umusenga ibiromani umusenga ibiromani ntabwo ari ugusenga cya kibumbe nk'uko tumenyereye tubizi ahubwo ikintu cyose gisimbura Imana imbere yawe burya aba ari icyaha rero intambwe ya mbere ni ukumenya ikikurushya wamara kumenya ikikurushya ukajya imbere y'Imana ukagira ufite umugambi yuko ugomba kugisigayo kigomba gupfa burundu kikagwa muri wowe na nubwo asigara Yesu Kristo akwihariye ko niwe wakuguze amaraso y'igiciro cyinshi ijambo ry'Imana tubwira ko ngo ntabwo tukiri abantu ngo twigenge twaraguzwe rero ko twaguzwe mureke watuguze ari Yesu Kristo atwihariye adutegeke adukuremo byose bituraniza icyo wakora nyuma yuko kumenya ikikurimo ugomba kumenya ko nta kindi cyagukiza nta wundi wagufasha keretse Yesu Kristo wenyine intambwe ya mbere ni ukumenya ikikurushya intambwe ya kabiri ni ukumenya ko wowe n'ubwenge bwawe n'ubushobozi bwawe n'ubuhanga bwawe n'imbaraga zawe n'ubupfura bwawe n'ubunyangamugayo bwawe ntabwo byagufasha niyo mpamvu twaje umunyarwanda wamugana ngo nyine ngo kamere ntikugonareka oya kamere ntikugonareka ahubwo kamere ikuruho n'imbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo kubera iki kuko mu maraso ya Yesu Kristo niyo yonyine gusa aruta amaraso y'inyamaswa niyo yonyine gusa atanduye niyo yonyine afite imbaraga niyo yonyine atsembe icyaha ariko ntiyitsembe icyaha gusa atsinda n'igitero icyaha amaraso y'intama n'ihene bari bakoresha kera mu masezerano ya kera iyo ngo yatwikiraga none icyaha kikaba cyatwikiriye ariko amaraso ya Yesu Kristo yo ntatwikiriye akuraho burundu kandi si gukuraho burundu ahubwo amanuka akarandura n'imizi agatsinda n'ikibitera kubera iki icyaha gitwerwa na Satani gitwerwa na Satani n'abadayimoni n'imyuka mibi yose wawurebye ngo bakurwanye amaraso Yesu Kristo rero Yesu ni mu ijambo ry'Imana bitwira ko ngo bamuneje abera b'Imana bo dusoma mu byahishuro ngo bamunejeje baneje Satani bamunejeje amaraso y'Umwana w'Intama w'Imana n'ijambo ryo guhamya kwa ayo maraso yatumye abo bera b'Imana banesha rero nawe uyu munsi yaneshereza nawe yakuneshereza n'undi wese yamuneshereza naho tukagera ku musaraba twagera ku musaraba tukahaguma kugira ngo aho hantu twatsindiye tukahaguma kugira ngo utaza gusubira inyuma ugasubira mu byo wavuyemo kubera iki burya kwezwa ni umwanya umwe ariko iyo utagumye aho werejwe ushobora gusubira inyuma ukongera ukandika urugero ndakoresha urugero rw'abasore cyangwa se n'abandi bakunda kujya mu kabyiniro nani nkaho mu kabyiniro sinzi utubyiniro tw'intama nyagatare ariko iyo ugiye mu kabyiniro ukahanurizwa cyangwa se ukahakubitirwa umunyabwenge w'umuhanga ntabwo asubirayo ahubwo uhora uhirinda ariko iyo imana ikubabariye uvuye mu bagu wakoze icyaha ugiye mu kabyiniro hakoreye icyaha uracumura uvayo imana yakoreye utumwanya urakweza kwa gatanu niba ugeze wongera usubirayo ubwo rero iyo usubiye kumenya gukubita bwa kabiri ngo urubanza rutsinde rurabutsina rwose
ariko nanone umwuka w'Imana anzi cyane kuruta uko nize ubwo rero anzi kuruta uko nize uwo ni wowe nyine ufite ubasha n'ubushobozi kugira ngo andondore namara kundondora amba turi gusamba tekere nabi kuri Fred ariko usamba wavuze nabi kuri John ariko usamba witwaye nabi muri none namara kubimbwira nkuko twabwiye ko intambwe atatu uri gupfuka kumusaraba kuguma kumusamba ugapfuka nka samba ajya kumusambi agapfuka imbere y'Imana amubwira ma barakora tegere nabi kuri Fred barakora kuri ijambo ritarigeza kuri John barakora nitwaye neza mu buryo butandukanye mana mbabariye noneho nkaguma ahandi umusaraba nakirimo kugira ngo ubwo yampana izavuga izasame Sam izasame Fred tumeze neza twiteguye twiteguye ku mwami wacu Yesu Kristo dusoza rero tugana ku musozo hari ijambo riri muri Zaburi ndagira ngo tubisome ariyo dusorezaho Zaburi ni ibice ijana na 39 umurongo wa 23-24 kumva ijambo ry'Imana tubwira naho turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu Zaburi ijana na 39 umurongo wa 23-24 twumva ko ijambo ry'Imana rivuga turavuga ngo mana ndondora umenye ndondora umenye umutima wanjye mvugutira umenye ibyo ntekereza urebe yuko hariho inzira y'ibibi indimo unshorere mu nzira y'iteka ryose ndasubiramo mana ndondora umenye ndondora umenye umutima wanjye mvugutira umenye ibyo ntekereza urebe yuko hariho inzira y'ibibi indimo unshorere mu nzira y'iteka ryose iyo yavugiye tumusohorezaho nshuti bavandimwe iyo dushaka kugira ngo tugende tugere ku musaraba kandi tugumeyo buri munsi bigusaba ko ufata akanya ukabwira imana umwuka wera wawe twavuze ngo mwemere umwuka wera w'imana nibwo mutaza kugira ngo ishaka ubwira uti mana ndondora search me ndondora kuko sinizi ndondora mu kinyarwanda bavuga ngo ndondora mvugutire ijambo ryo kuvuguta ni ijambo ryo gukoresha iyo uvuze kuvugutana ahantu iyo bacura ibyuma bakoresha umuriro w'amakara cyangwa se n'inkwi bafite ibintu babakoresha bahungiza umuyaga uba mwinshi mu makara noneho icyuma kigashya kigageraho kigaba umutuku cyamara gutura noneho bakagihonda iyo bashaka gukoramo umushyo iyo bashaka gukoramo icumu iyo bashaka gukora igihosho icyari cyuma iferabeto kigabamo igikoresho cyiza gikora umuntu ufasha abo basi cyangwa se n'abandi bakora ibikorwa bitandukanye rero iyo bavuga ngo ndondora kandi mvugutire bavuga ngo mana mvugutire umuriro wawe ijambo ryawe untunganye mboneze niyo ryanyuyemo mvugutira mvugutira maze ugeze nuko nguko ngo urebe niba muri hari inzira harimo ibibi ubinkorewe unyobore mu nzira yo gukiranuka niyo mpamvu ngo umuyoborwe n'umwuka wera n'umutaza kubyo kamere ishaka nshuti bavandimwe tugana ku musozo buri umwe wese wakijwe buri umwe wese wize Yesu Kristo umukiza wa akagizera nk'umukiza we ntabwo ibyo ni byiza cyane wakoze neza ariko iyo ni intambwe ya mbere wateye ikurikirwa n'indi ntambwe nyinshi cyane komeza urwo rugendo watangiye kandi mujye baririmba muri kiliziya ngo komeza urugendo watangiye komeza inzira watangiye wahisemo neza niko bajye baririmba indirimbo muri kiliziya wahisemo neza komeza urugendo watangiye rero urwo rugendo watangiye rukomezemo ugere ku musaraba ugume ku musaraba ahantu aho umwuka w'Imana akurondora buri munsi nujya kuryama ujye gufata akanya umwuka w'Imana akurondore kuko ntabwo tuzi umunsi n'igihe twavuze ko isaha yari yose guhere atimo kuvuga amagambo Isaya yose umuntu utwari wose ubona yose impande yavuga Yesu akaza gutwara itorero ariko ubwo azasanga uri ku musaraba utaravuye ku musaraba utaravuye aho wakirijwe utaravuye aho werejwe utaravuye aho watunganiwe wemere umwuka w'ubutumwa kuboneze akubiye mu nzira yo gukora ibyiza kunesha kamere n'ibisa nabyo kuko Yesu Kristo niwe wanejeje icyaha twabivuze kandi niwe uduha kunesha niwe uduha kunesha muri byo twavuze ko Pawulo yavuze ngo nzi ko nta kintu kiba muri gihe ariko Imana ishimwe bwa Yesu Kristo kuko niwe watuneshereze n'ubu niwe uduha kunesha niwe uduha gutsinda kamere niwe utsinda icyaha n'ikintu gisa nayo cyose noneho Imana Yesu Kristo akatwiharira ubwo Imana izavuga agasanga turi ku musaraba ni ukuri kose tuzajyana nawe tuzabona itewe ngo twabyumvise ubushize murakoze cyane Imana idumije rero ubuzima bugiye no guhitamo ko twabikwiye ubushize muri wumvise ijambo ry'Imana ukabye ko hari kamere kurushya wikwemera ko kamere kurushya warakirijwe uri umukristu wize Yesu umukiza wawe wikwemera ko kamere kuyobora kurushya ahubwo umunyakuri imbere y'Imana uyibwire Yesu ayigukize niba utarize Yesu umukiza wawe
fatumwanzo nawe ukirwe kuko muri Yesu Kristo gusa no tubare gukirwa ibyaha nibwo imbaraga za Yesu Kristo zadufasha nibwo imbaraga z'umusaraba zagukiza ntabwo zigukiza hanze ya Kristo nuko izera Yesu Kristo mwami kiza wawe noneho ahagukiza byanze twumvise ko mwami ko tudutiyurwa n'umwuka wera w'Imana akaturondora nibwo tuzabasha gukora ibyo gukiranuka yasengeye buri wese wumvise ijambo data kugira ngo yemere umwuka wera murondore intege mu rushya kamere mu rushya mwami abashe kugira ku musaraba amaraso ya Yesu Kristo amweze imbaraga z'umusaraba zimutsindishije mwami maze umutumwa mubareze rw'impande zavuga uzasange ari maso uzasange Yesu kubera maso ya Yesu Kristo uzasange atunganye uzasange yiteguye kubana na mwami turakwiye turakwigumura uyu munsi data shima cyane rw'impande duhaye shima cyane rw'abateguye ikiganiro shima cyane rwa Fred na John mwami kuri uyu murimo shima cyane mwami usome gahunda yabo tubasaba gukomeza ubuhe umugisha kandi wagura ibitekerezo byabo ubonye ubuhungu baho umugisha bagura imbago zabo mwami bateze imbere igitekerezo cyabo kizagere kure mwami cyubaka ubwami bwawe gikwirakwiza ubutumwa bwiza data bantu benshi bazumvira ijambo bazakurikira iyi gahunda mwami mu izina sikwiye dusengeye data umugisha n'imiryango yacu yose y'umugisha mwami ijoro kwiza no gutunganya no guma ku musaba kuko zazasanga data twese turi ku musaba data banatira yose dusengeye umugisha mu gihugu cyacu ubona mwami abanyarwanda bagiye neza abayobozi bacu bagiye neza mwami twese turindwe n'imbaraga za Yesu Kristo umunsi ku wundi ubwo rero mwese tubaye kuzumva icyo data ko anuvuga bikabute gukorera abasomyi n'ubusoza mwami ishimwe kuzumva icyo byatira yose mu izina Yesu Kristo wacu Amen. Amen. Turagushimiye cyane Pastor Samu kubw'inyigisho nziza inyigisho y'umusaraba. Cyangwa se inzira y'umusaraba dukwiye kunyura. Abari bakurikiye Ligo TV ndakeka mubafashijwe n'inyigisho nziza cyane y'umusaraba. Abari baratandukiriye muri iyo nzira nabifuriza kugaruka kuko Umwami Yesu aracyateza amaboko ntabwo arigera aduhana cyangwa se ngo atureke. Dushimiye cyane Pastor Samu wemeye kubana natwe. Kuva mu itorero rya Eglise Vivante rikorera muri Nyagatare munsi ya Kaminuza ya East Africa munsi ya Beka naho ngaho ni itorero riherereye rero wewe warukurikiye Ligo TV twemerere dusoreza aha ngaha ariko nkushishikariza gusangiza ubutumwa bwiza ubashe gukurikira kuri Ligo TV kugira ngo n'abandi babashe kugukurikira kandi babashe kumumenya abatarahinduka babashe guhinduka banyuze muri iyo nzira y'umusaraba twahoze twiga Imana ibahereze umugisha Mugire icyumweru cyiza naho gutaha turabakunda cyane